ikaze muri Cineset ikaze kuri zacu TV nizere komeze neza umuri hirya no hino mudukurikiye gatanu kuri gatanu uyu munsi wagenze neza iwacu nizere ko namwe wanyu wagenze neza uyu munsi rero nkuko musanzwe mubizi muri Cineset tugira abatumirwa batandukanye badufasha kugira ngo turusheho guteza imbere sinema nyarwanda turusheho kuyivana ku ntera imwe turusheho gutuma igera kure ku isi hose uyu munsi dufite umutumirwa agiye kutuganiriza byinshi kuri sinema cyane cyane ama projet atandukanye afasha bamwe na bamwe n'ukuri ni ikiganiro kiza kuba kiza wowe gusa nuze kugera aho tujye kubana nanjye Johnson ndagaruka mu kanya twacyo umutumirwa wacu uyu munsi ikaze nanone twakira umutumirwa wacu uyu munsi ngenda muze ariko mwebwe sinzi ko mwaba mumuzi n'abamuzi niba cyeya tumubonye kuri zacu ikaze murakoze kunyakira kuri zacu TV yego nitwa Jacqueline Murekeyisoni ndo umubyeyi ndubatse ndi nyina w'abana mfite urugo turi kumwe na Jacqueline akaba agiye kutuganiriza byinshi cyane akaba ari umumama twahisemo uyu munsi kugira ngo turusheho kuganira cyane cyane kuri sinema yaba mama cyangwa abari n'abategarugori mbere na mbere sinema y'abari n'abategarugori ubu nona mu ijisho uyibonamo ihagaze gute ihagaze neza sinavuga ngo ijana ku ijana kuko dufite indi ntambwe tugomba kugeraho ariko uko biri ihagaze neza pe atuko biri ihagaze neza tuhite twihuta cyane tuzi Cineset uyu munsi dufite Cinefamily n'amazina abiri yenda gusa ariko maybe aho duhuriye muri sinema cyane twese Cinefamily ni iki cyangwa se yahereye kuki Cinefamily yatangiye igitekerezo muri make sa nk'utubwira kuri Cinefamily nk'uko byumva Cinefamily harimo cine sinema hakabamo na fame fame bivuga umugore yego ni sinema y'abagore ikorwa n'abagore no umugore muri sinema niko nabivuga nk'uko bisanzwe nk'uko byari bisanzwe bizwi abantu bavumvaga ko hari imirimo abagore batakora dushinga Cinefamily nuko twabonaga ko muri uko kumva ko hari imirimo abagore batakora kandi babizi babishoboye kwari ukugira ngo abagore babashe noneho guhabwa ubumenyi bwimbitse babashe gukora bya bindi abantu bari bazi ko batashobora kandi koko twarayishinze ndibuka neza no mu 2012 umudamu twari kumwe turiho dusinya kontra yaravuze ngo kuko ni ukwibohora kw'abagore kwibohora kw'abagore kwiza yego ubwo rero tushinga uwo muryango kugira ngo tubashe kuwushyira hamwe imbaraga kuko umuntu umwe ntabwo bikunda biba bigoye tubashe gushyira hamwe imbaraga iyo abantu ari babiri batatu bane batanu ntawe utabagirira icyizere tubona ubushobozi twifuzaga ko twajya dukorera abagore amahugurwa menshi igihe bamwe bavamo abandi bajyamo bamwe bavamo abandi bajyamo kugira ngo ubumenyi bugende bwiyongera byarakunze abagore benshi twabahaye ubumenyi twabaje gutanga ubumenyi bw'igihe gito gito icyumweru ibyumweru bibiri nzibuka ko amahugurwa mbere icyo akora twatangiye twayatangisha amezi atatu twamaze amezi atatu dufite abagore barindwi batanu muri bo barakomeje uyu munsi ni abahanzi abandi babiri sinzi aho bagiye ariko ni reyusite kuko batanu kuri barindwi ntabwo twishuwe twa proje yagize sukise ubwo rero muri abo bagore nyuma yaho twaje kujya dukora iminsi irindwi tukayikora mu gihe cya ndi buvuge inyuma tugenda duhugura tuza kugera aho dufata tubona ngo reka dukore igihe kirekire tujya dukora igihe kirekire igihe cy'umwaka ndibuka muri covid igihe bamwe bari bicaye bashorewe ku mwaka wari waduhiriye twari dufite proje turiho duhugura abagore n'urubyiruko bari mu mwuga wa sinema ariko baba bactinga gusa kugira ngo nabo babashe kugira amahirwe yo gukora kuri ya nyama proje manini no metier intuza
iyindi myuga ya sinema ntibabe muri acting kwaguka mu yindi abagore b'abastari cyangwa se urubyiruko bari bavanze twabashije guhuza abagore urubyiruko n'abantu bakuru kandi baricarana barakorana abantu bavuga ngo habahe compatibility hagati y'abantu bakuru n'abatoya twe twarabahuje barahura baricarana biga igihe cy'umwaka abagore ndahamya ko uwo munsi babonye ko hari ibindi bintu batazi bakuyeho ubundi bwenge abize kwandika abize gufata amashusho babona ko kuri kamera hari akandi kazi akazi atari kugaragara gusa kureka icyo kintu twaragikoze turagikora muri 2021 kugeza muri 2022 reka gatoya tutuze gusa aho tugenda tubihuriza n'urusaro kugira ngo tuzamuke rimwe sinefame n'urusaro tutagira icyo dusiga inyuma urusaro ni festival yitwa Urusaro International Women Film Festival yego ni festival igenewe gupromotinga ahanini muri rusange ibihangano by'abagore ibihangano by'abagore kuko iyo uhugura abantu ukaba iyo bahuguwe barakora yego muri kwa gukora ifoke ibihangano byawo bigiraho bica kugira ngo bimenyekane bigiraho bigere rero muri urwo twashyizeho urusaro abantu ba baruzi cyane kuri nuza bazisibaze urusaro kurusha ko bazisinefana yego iteka nk'iyo twagize ari kwawe n'abanyamakuru bitubana ikibazo kuko uvuga ngo sinefame ni proje nini ni organisation ifite ama proje atandukanye harimo n'urusaro yego biradusa bazi urusaro kurusha ko bazi sinefame reka tugaruke inyuma batubwiye ku makuru y'ukuntu sinefame yatangiye tugeze muri 2021 amahugurwa aratanze igitekerezo cy'urusaro noneho cyo cyaje gute yego ni byiza ko ari gupromotinga byari mu wuhe mwaka ese byaje guhinduka gute ngo bive muri sinefame ibyara urusaro dukomeze tubone n'andi ari imbere ntago sinefame yahindutse urusaro sinefame yagumyeho ahubwo ibyara proje yitwa urusaro yego nkuko hari buriya n'andi maproje menshi sinefame nk'iyo proje nabwiye yamaze igihe cy'umwaka yitwaga sepmak ni mu magambo ahinnye hari n'andi maproje dufite yitwa let's make doc hari andi maproje dufite na umwanya w'umukobwa muri sinema dufite amaproje menshi donc organisation nini sinefame ikaba ifite amaproje igenda ikoraho menshi anyuranye urusaro rero ni festival yakunzwe ni festival yitabirwa cyane imaze kuba inshuro zingahe iyo festival success yawe cyangwa igera kuri bingana iki ku byo mwifuza cyangwa hari ikibura kugira ngo sinefame ubu no urusaro yego tugiye kurukora ku nshuro ya 8 edition zirindwi zirashize tugiye kurukora ku nshuro ya 8 rwatangiye muri 2015 twarukoraga ubwo kugeza kuri edition y'ubushize twakoraga buri mwaka umwaka muri edition y'ubushize turatekereza twaravamurika twagura amarembo yego iyo tuvuze urusaro wenda abantu banyumve nayo ngo bumve ngo ni festival ijyamo na filime z'abagore gusa oya ntabwo twironda bigeze aho ngaho mu rwego rwo gushaka uburinganire hazamo na filime z'abagabo nk'uko no mu mahugurwa dushyiramo abagabo yego ariko kuri kriteri runaka kugira ngo babashe iyo inclusion ibemo ni ukuvuga ngo mu rusaro naho hazamo filime z'abagabo ariko zivuga umwanya w'umugore muri sosiyete zikoze ku bibazo by'umugore izivuga umwana ivuga umwana uvuze umubyeyi uvuze umugore ni izo filime z'umugabo ziraza ni nazo mu myaka yashize nazo twari dufite kenshi bivuga ngo kwa kuzamuka kw'abagore ntikwari kwakazamutse ariko nk'uyu mwaka pe dufite amafilime y'abagore dufite amafilime y'abagore ku rugero twishimye yego urusaro turiho turarutegura ku rushuro rwa 8 twifuza ko ruzajya ruba rimwe mu myaka ibiri kugira ngo tubashe kurutegura neza ubu ngubu ruzaba ku itariki ya mbere kugeza ku ya karindwi z'ukwa gatandatu uyu mwaka tugiyemo hari udukurikiye nonaha ashobora kuba yishimiye kandi yumva ya participa cyangwa yagira
itafari na washira murusaro cyangwa muri sine fame tujye sine fame tujye kugarukaho nanone step bisaba iki cyangwa ni ihe nzira cyangwa step ya mbere kugira ngo umuntu abe yazana filme ye cyane cyane ko abantu bakora filme bamaze kuba benshi kandi platform ari nyeye tugira ukuntu iyo tugiye dutangaza ko habaye appel yafunguwe tubishyira ku ma réseaux sociaux ya cinéfame tugasharinga ku munshuti abantu benshi kugira ngo amafilme agire aboneka ari menshi abantu bose babibagereho abantu bagiye basura urubuga rwacu mu kwezi kwa cumi bajya babonaho update nyuma y'umwaka nk'ubu ngubu niba uyu mwaka ari bwizaba turirenza uriya mwaka mu kwezi kwa cyenda ku mwaka ukurikiyeho bitangira nk'ubu ngubu twabitangiye kare cyane ku buryo turi kuri turi amafilme tuzerekana turayafite dufite amafilme agera kuri 90 icyo navuga ngarutse ku rusaro gatoya twaguye amarembo ubundi twatangaga igihe twakoraga ku mafilme yo muri Afurika kandi nayo magufiya uyu mwaka twaguye amarembo turabangwa n'abafite amafilme maremare bayazanemo ariko kuri critère ikomeye bahatanira igikombe cyiswe agaseke cyangwa se panier cyangwa agaseke turakazi twese harimo panier d'or harimo diamant harimo na bronze izo iyo ni critère abantu ni igikombe abantu bazabahatanira ntabwo navuga ngo kizaza cyambaye ubusa tubonye ubushobozi cyaza giherekejwe ariko ni byibuze ni ukwankuraje abagore ngo bave muri bakore amaro metraje kuko ni makeya kugeza ubu abakora amaro metraje bakora kuyagurisha ariko bayohereza mu mafestivali ni make ubwo rero icyo gikombe turagira ngo iyo trophe turagira ngo twankuraje abagore bavanse bajye imbere batere imbere bagane muri ro metraje kuko ni nkeya iz'abagore ninyaya izabagore turimo turumva urusaro festival irimo na award irimo ibihembo bitatu bizatangwa ubwo rero nucikwe niba ufite filme niba waratanze filme niba wizeye umwaka uzakurikiraho nuza gucike nawe kugira ngo utazabura aya mahirwe kandi mujye mwibuka ko iyo umuntu agushimiye biba bitumye nawe hari icyo ubona wakoze n'undi akifuza kuzahabwa igihembo nk'icyo ngicyo mu myaka izaza tugaruke kuri cinéfame iravutse ubu uyu munsi ifite irihe tafari muri sinema nyarwanda special kwa damu umusade wa cinéfame urahagije ntabwo navuga ngo urahagije ijana ku ijana kuko turacyafite byinshi turacyatekereza byinshi turacyatekereza andi maproje menshi ntavugira ahangaha aho bageze uyu munsi birahagije ahubwo ibyo turiho twifuza kubakorera biri imbere bitewe n'amafaranga yaba yabonetse ndahamya ko icyo gihe abagore bazishima kuko bazaba bateye intambwe ndende cyane aho bari bari babone ko hari ikindi kintu kibungutse ku rwego mpuzamahanga kuko kugikoresha ahangaha bizaba byiza kuko ni innovation bazaba bazanye mu gihugu uyu munsi ababyeyi bamwe na bamwe babona umwana ukina filme nubwo yaba ari umuhungu cyane noneho bikaba akarusho ari umukobwa atubagiye muri bya bintu hari ukuntu uwo mubyeyi iyo myumvire muradufasha iki kugira ngo nayo igabanuke abana bisanzure muri buri festival mu gihe cy'urusaro haba hari iminsi irindwi tugira umwanya wo kuganira n'abana dusura abana bo mu bigo by'amashuri n'iya proje twita uruhare rw'umukobwa muri sinema dushaka ubwo bw'ibyo abashuri nka bitatu tuganira nabo tukumva ibibazo byabo tukagerageza kubahumuriza ariko abenshi mu mwana w'umukobwa uje muri sinema nyina aravuga ati kabaye se akavuga ati kabaye ariko iyo uganira na mwana w'umukobwa ukamuremamo icyizere ukamubwira uti n'ahandi kabaye n'ahandi yabaho n'ahandi hose yabaho ikizima ni wowe niwitanga bazagutwara nutitanga ntawe uzagutwara yego igirira icyizere n'umubyeyi azakikugirira igirira icyizere n'umubyeyi azakikugirira cyane cyane ku mwana birumvikana
umwana yabikunze ariko noneho ndashaka ugira icyo ubwira umubyeyi ugifite iyo myumvire kandi amafaranga arimo turimo turi icyo twigeze gushaka gukora yego kuba twafata biragoye turacyabyigaho kuba twafata abana b'abakobwa bakiri bato bifuza kwinjira muri sino kuko umuntu arababura ujya gushaka umwana w'imyaka nk'imyaka icumi ugira ngo yakitinge ukamubura kubera nta mubyeyi wamuguha turifuza uko twareba twajya tuganira n'abana nk'ababyeyi bari muri sinema bagahura n'abo babyeyi bafite abana bafite impungenge bakaba tukazibamara ku buryo utajya gukinisha nk'uko bigaragara uyu munsi ugasanga umuntu w'imyaka 20 atarakitinga ari umwana w'imyaka 12 13 ukabona ko byapfuye kandi ari umwana ukina ikinamico ku ishuri dufite ababyeyi muri sinema dufite ba mama sava dufite ba papa sava kandi bafite reputation nziza bariya ababyeyi twishyize hamwe tukamanuka waba ufite nka filime ushaka gukora ku buryo uvuga uti mwa babyeyi mwafashe iki kugira ngo mukonve kuri ya mubyeyi wundi uko turi arabigaye ukareba ba babyeyi babandi kabisa bashobora kugenda ba mama janti ba mama zuru tukagenda tukagera twigeze gushaka ko turiho turagitekerezaho ukuntu twazagikora kujya gutumara impungenge ababyeyi nanamuzana avuga ati nanohereza umubyeyi avuga ati umwana avuga ati mushyize amaboko yawe yego mushyize amaboko yawe kwa kundi abana bataha saa sita z'ijoro hari n'umubyeyi ushobora kumubwira ati umwana araye iwanjye aho kugira ngo arare igenda ijoro icyo ni cyo kize dushaka kurema mu babyeyi bafite abana bagomba kuza mu mwuga wa sinema bizatinda ariko bizumvikana reka tugaruke mu kanya gatoya filme ishusho ya papa irimo iraca kuri zacu TV ni season ya gatatu turimo dukurikirana filme nziza nagize amahirwe ngiye muri launch yayo mora namwe ibanzu ngire yari imeze ite launch wabonye filme imeze ite ibintu ni uburyohe biriho biraza ni ukuri ntabwo hari imyaka nk'itanu ishize yego ntabwo twari tuzi ko dushobora kubona filime nk'iriya ariko ibintu biriho biraza yabaye filime nziza nanjye narayikunze ni icyitegererezo ni intambwe tugomba gutera kugira ngo dukomerezeho ngewe ubwanjye filime narayikunze ku bwe filime yarayikunze tugaruka rero uyu munsi turimo turumva proje nshyashya usaro twayivuzeho sinefami twayivuzeho ariko hari umwana urimo kuvuka usa nk'udukumbuza cyangwa utumenereho gakeya kugira ngo nawe aho yicaye yumve ko hari ikintu gishyashya kirimo kwinjira mu murwa nahoze mvuga ngo sinefami yaguye amarembo mu rusaro ariko noneho n'amaproje ya sinefami yaragutse yego yaragutse ku buryo twatekereje gukorera abantu bafite ubumuga babana n'ubumuga ubwo ari bwo bwose tugerageza kumwinjiza mu mwuga wa sinema ni proje itangiye muri uku kwezi kwa mbere ni proje finanswa na union europeenne ni proje izamara igihe cy'imyaka itatu rero twifuza ko mu bantu babana n'ubumuga uwo ari we wese icyo ashoboye hari ushoboye kweditinga akicara imbere y'imashini akeditinga navuga ko twari twarabaheje ariko uyu munsi bari karibu binjiye ushoboye gufata kamera hari ufite ubumuga ariko butamubuza gufata kamera ngo afate amashusho yego hari uba ufite ubumuga butamubuza kwicara ngo avuge inkuru abe umusitoritera ayigurishe ni proje igomba ibaha amahirwe ituma nabo biyumva mu mwuga wa sinema mu iterambere igihugu kiriho kigendamo mu ntumbero y'igihugu kuko ndahamya ko nyuma nibarangiza kwiga nabo bazibona ahantu
batari bazisanga ahantu uyu munsi bari bavuga bati hari ahantu twahejwe ariko icyo gihe ndahamya ko bazavuga ngo utubwiye inkuru nziza ni inkuru nziza hari abahanzi benshi mu gihugu cyacu tuzi kandi bakomeye babana n'ubumuga kandi none aha bakunzwe ni byiza ariko se igitekerezo cyaje gute iyo proje yitwa gute uwashaka kujoininga birasaba iki tubwire naho kugira ngo ahari aya masaha akurikiye zacu TV proje yamukorewe ayigeremo proje yavutse nyine mu bitekerezo bya Cinefame twabonye apere dutekereza iyo proje turaplayinga turafata igitekerezo kuko cyari cyiza hari n'abandi bantu dufatanye ariko bo bakora proje zabo bakora nabo bakorera abafite ubumuga bashaka kwiga teatre twebwe ku ruhande rwacu tuba dukorera abafite ubumuga babana n'ubumuga muri ntuza muri tukabinjiza mu mwuga wa sinema tukabashyiramo ababasha kwakitinga ntibizongere kugorana ntabwo ari proje uvuga ngo urigisha akantu gatoya byose barabizamuka kandi bagira n'umwanya wo kubyispecializamo kuko ni proje zamara imyaka itatu ntabwo ari proje zamara bamaze gutangira kuboneka kwiyandikisha batangiye kwiga ntabwo turabahamagara turahamagara proje yaratangiye turi muri administration yayo mu kwezi kwa gatatu kwa kabiri ubwo tuzatangira gushaka ababikeneye tuzashyiraho itangazo tuzashyiraho na critère runaka kuko ntabwo uburyo kugira ngo proje igere success ntabwo umuntu wese yazamo kugira ngo nagenda ntabwo twagenda turi igihururu oya ntabwo proje ikoze kuriya iba igomba kugira success runaka kugira ngo success runaka igerweho ni ukuvuga ngo objectifs zigerweho ni ukuvuga ngo hari limite washyizeho kugira ngo nk'umuntu w'umuhanzi usanzwe ari umuhanzi urumva arabikunze iyo ni nka kriteri ya mbere rero no kureba kriteri izo nanone z'umuntu wo muri sinema esike muri sinema kugira ngo umuntu abashe kwidebukuyamo afite ubuhe bumenyi ntabwo turazidetermina turacyari muri ntuza odebiti yatangije ku itariki ya 15 z'ukwa mbere ubwo ngubwo apeli nizisohoka tuzazibasheringa abantu bapurayinge baze dufatanye ha urabanza utubwire social media tutaribagirwa kugira ngo banakurikire bamenye aho bazabona ubwo butumwa bubatumira then ubundi tugaruke twinjira noneho muri sinema yacu mu gihugu kuyibona n'uko ihagaze naho ubundi no gutumbera ni kuri social media za Cinefame Rwanda zose ni kimwe aba Facebook aba Twitter Instagram aba Twitter byose bikora Cinefame Rwanda ako kantu kanote ahantu kure cyane liking following ubundi uhabwa amakuru yose ahagije ku maproje atandukanye kugira ngo nawe uzagire amahirwe yo kuyagaragaramo kandi uzamure impano yawe cyangwa uzamure n'ubushobozi bwawe mu bumenyi n'ibindi twaje proje zirimo ziravuka sinema nyarwanda irimo iratera imbere ni byiza yavuye kure turabibona ariko se sinema nyarwanda iri ku rwego twifuza ko yakabaye iriho harabura iki haracyabura ubushobozi haracyabura ubushobozi ushobora kurara ushaka ukarara ushaka ukagwa ukabura fond ya ntuza ukabona amafond ari limite ukabona fond ya YF n'imwe itanzwe rimwe mu mwaka amafond RDB ntabwo uyu muntu ntabwo yigeze usohora ntera ntabwo tuzi ikibazo cyavutsemo na Rwanda Film Office plutôt ntabwo tuzi ikibazo gihari ariko amafond abaye menshi tukabasha kubona fond tukagira bakaduha
access zo kuyapla zo kuzigeraho byo rwose abantu barazifite iyo bakubaza ngo ufite ibihangano bingana iki byo wakoze biguhe bitanga icyizere bituma bakugira icyize ariko izo fo ntago ari nyinshi niyo mpamvu twasabaga ngo Rwanda Film Office ni yongere ishyiremo akagufu yongere dutume tugire badushakire n'andi mafo menshi ubu nonaha hari ubona wifuza ko sinema nyarwanda yagera especially wenda no mu badamu by'umwihariko ariko buruzi ko sinema yego sinza ko sinabisina nabikurusha sinema ari ikintu gishobora guteza imbere igihugu umuntu akabiri uko bigenze yego ibihugu byinshi urabizi bibi tuzi Hollywood rero umuntu sinema tugize imana yaba ikintu nanone gikontribua kuri development y'igihugu ukabibona ku gihugu cyateye imbere kubera sinema icyo kintu biri mu nzozi zacu biracyari mu nzozi ntabwo birabaho uyu munsi cyokora turashima imana kuko hari uko abakora umwuga wa sinema uyu munsi amarira yaragabanutseho byagenze neza hari igihe byaramarira gusa ariko uyu munsi amarira yaragabanutse bafite ukuntu babayeho ariko bataragera aho bashaka aho bifuza ijana ku ijana aho ngaho rero none ashaka ko tuganisha sinema nyarwanda right now turifuza yuko itera imbere ariko gucuruza muri sinema nyarwanda ntabwo biri kuzamuka nk'uko bikwiye kuki sinema nyarwanda platform ari YouTube ari amateleviziyo amasinema theaters twagombye gushyira imbaraga muri distribution yego muri distribution nta bantu bose bashyira imbaraga muri production muri production ariko kibagirwa ko igihangano kirangiye wirukanyira YouTube ni byiza iradutunze pe ariko gushakisha n'ahandi hantu ibihangano bishobora kugurishirizwa hari andi maplatform atari YouTube nayo yagura kandi nkeka ko ashobora kuba anahenze anatanga amafaranga menshi kurusha YouTube ahubwo bidusaba ngo tuyamenye tugana ku musozo rero reka twihutire utubazo dutatu tw'amatsiko kugira ngo at least natwe tuve hano tumenye ngo bihagaze gute kuri wowe umukinnyi mwiza mu badamu no mu bagabo kuri wowe inshuti zange ziranyanga oya bose ni beza ariko umukinnyi ureba ukavuga ati uyu nguyu ni njyewe umukinnyi mwiza uhisunzamo bahavara aktinga ku badamu ku bagabo bahavara aktinga pe ku bagabo papa yidi ikibazo oya n'abandi bose ni beza uvuze abo ubona ku giti cyawe wishimira ibyo kandi nanubwo ari ibintu bikomeye rega buriya none se bose si beza utabizi si dukunda filime zabo ikibazo cya kabiri filime nziza wakunze kurenza izindi sofa mu Rwanda The Bishop's Family ikibazo cya nyuma cya gatatu umukinnyi ugushimisha simvuze umwiza the best comedian dufite mu Rwanda kuko jare yacu mba mbona hanini iri muri comedy ubwo ni ukugira ngo nawe ashyiremo akagufu yumve ko Rusine tugana hafi yo ku musozo gira ijambo rimwe utubwira ubwira abakunzi ubwira abaho abana na cinefam n'ayo maproje yose gira icyo tubwira nyine kugira ngo icyo nababwira dusoze sinefa mikeneye ubufasha bwa buri wese ubwo ari bwo bwose mu maproje yose dufite cyane cyane mu rusaro dukeneye imbaraga za buri wese urusaro ntabwo ari ya proje iba ifite finanse muvuga ngo irihagije gukomanguka ruhano kugira gute ariko uko biba biri kose urusaro ruba ruri bube rukarangira rero dukeneye imbaraga za buri wese dukeneye ko muzaza mukadutera inkunga no kuhaba mukareba mukatenginga mugatera inkunga abagore nacyo ni igikorwa cy'ingenzi kuhaba nicyo nasaba
tumushimire cyane iki ni ikiganiro Cineset nagize amahirwe yo kujya muri iyo event umwaka last issues ariko byari byiza pe byari byiza cyane ubwo nawe rero nuzacikwe muri uyu mwaka rero mbibutse ko mushobora gukurikirana Cinefame Rwanda mukamenya amakuru yose abera muri Cinefame Rwanda cyane cyane ko festival batubwiye yuko izatangira ku itariki ya mbere kwa gatatu igasozwa ku itariki eshatu z'ukwa gatandatu nimucikwe n'ibindi amaproje ni menshi kandi murumva ni meza ku banyarwanda cyane cyane nange mbabwire ngo mukomeze mukurikire zacu TV mu ryo rwe n'ibiganiro byayo bikurikirana ubundi nange mbabwire ngo weekend nziza nari mu Rwanda Shaka Johnson ibihe byiza.